Ese wabaye iki? Ikibazo bakunze kukubaza, nyamara bakirengagiza ko icyo kibazo kimwe kitababimburira byose ubuzima bumaze kukunyuzamo. Ese ni gute ubasobanurira ko utakiri wa muntu wahoze, ko hari inguni wahuriyemo n'ubuzima bukagushenjagura nk'ikirahure, bukakwiba bimwe mu bice byiza byari bikugize, nawe uzi neza ko utazigera ubasha kwigarurira? Ese wabaye iki? Warakunze urababazwa, urizera uratenguhwa, uragabira ntiwakiturwa. None ubu wikoreye imitwaro ya buri kimwe utavuga kuko utabona ugisangiza, imitwaro ya buri neza wagize ukiturwa inabi. None usigaye ubayeho ubuzima bufite umutima utagiterana umurava, ubuzima bufite ubugingo buburemereye. Gusa muri ibyo byose uracyahari, nibyo wahoze twari tuzi si ukiri. Uburyo nifuza ko nakakumenya mbere y'uko isi guhindura.